Muraho neza. Nyuma y'amezi arenga 20 Stade Amahoro ivugururwa, kuri ubu noneho ibikorwa byo kuyivugurura birashyize, birarangiye, ubu bigeze ku musozo. Ubu stade yemerewe kujya yakira imikino myinshi cyane itandukanye. Ese iki gikorwa cyiswe umukino cyangwa se umuhuro mu Mahoro Stadium giteye gite? Mu busanzwe umuhuro uba mbere ho gato cyane cyangwa se umunsi umwe kugira ngo ubukwe bube. Ibi rero icyo bivuze wa mukino karundura uteganyijwe kubera muri Stade Amahoro, uzahuza amakipe y'abakeba mu Rwanda, APR FC, ndetse ikunze kwitwa Gitinyiro, ndetse ikazakina na Rayon Sport ikunze kwitwa Gikundiro cy'Abanyarwanda. Izi kipe zombi zirahurira mu mukino wiswe uwo gusogongera Stade Amahoro kuri uyu wa gatandatu tariki 15 Kamena 2024. Uyu mukino rero uzahuza aya makipe y'amakeba, akaba ari nawo mukino wa mbere uzaba ukiniwe kuri stade ya mbere ihenze mu Rwanda rw'imisozi igihumbi, ndetse ikaba ari no muri stade nziza muri Afurika y'Uburasirazuba. Muri stade nziza idasanzwe nshya harimo ibyumba bizajya bikorerwamo n'abanyamakuru mu kazi kabo. Ibi bikaba ari ibyumba bitandukanye n'aho bazajya baba bicaye hejuru hejuru mu gihe bazaba bari kureba umukino. Kuri uyu mukino rero witezweho kuba uryoheye amaso cyane ku buryo butazatungura abantu benshi. Kwinjira byorohejwe cyane ku buryo byashimishije abantu benshi cyane cyane, by'umwihariko abafana b'aya makipe y'amakeba azwiho kugira umukino uryoheye amaso mu Rwanda hose ndetse no muri Afurika y'Uburasirazuba. Dore ibiciro rero uko bimeze. Ahasanzwe ahangaha handi twese tuzi hakunze kwitwa muri regular, kwinjira ni inoti imwe y'amafaranga 1000 cy'amanyarwanda. Naho mu myanya y'icyubahiro, VIP, ni amafaranga y'u Rwanda 10,000 byonyine. Tudatinze rero, dore ibidasanzwe iyi stade yuzuye ihagaze muri uyu mwaka wa 2024. Iyi stade, cya mbere ugomba kumenya ni uko imaze amezi arenga 20 iri kubakwa nk'uko twari tubivuze hejuru. Iyi stade yubatswe n'amasosiyete y'ubwubatsi atandukanye, duhereye no ku bubatsi igisenge, abateye amarangi ndetse n'abakozi bagiye bayakoramo, cyane cyane aribo bayede bagiye baterura sima ndetse n'imisumari n'ibindi byinshi byagiye bikoreshwa. Zimwe muri sosiyete zubatse Stade Amahoro harimo Inyarwanda, twavuga nka Resilience, Real, Fixa n'izindi nyinshi. Hari na sosiyete kandi ariyo twavuga nka Kibamba yafatanye kubaka iyi Stade Amahoro, ariyo sosiyete y'Abaturukiya yitwa Suma. Ikindi kidasanzwe muri stade ni uko amakipe afite ahantu habiri hatandukanye ho kwinjirira adahuye. Ikintu kizajya kiyahuza ni ugukocoranira mu kibuga, agakina hakavamo itsinda. Urwambaro rw'iyi stade kandi rufite ubushobozi bwo kwakira amakipe ane atandukanye agiye gukina imikino ibiri itandukanye. Ni ukuvuga ngo amakipe abiri aramutse agiye gukina ako kanya, andi nayo abiri ashobora kuza gukina mu kanya, ariko akaba yari yokekeye rwa rwambariro twabonye yuko afite kuba iyi stade ifite kuba yakakira amakipe ane atandukanye. Mu myanya y'icyubahiro kandi ikintu wamenya ni uko hashyizwemo ibirahuri. Ikindi kandi ibyumba by'abayobozi byagiye bishyirwamo uburyo bukumira amajwi yo hanze, ku buryo bashobora kuganira batuje badasakurijwe n'urusaku ruturuka mu bafana. Iyi stade kandi ni ngari cyane bihagije, kuko ifite ubushobozi bwo kwakira abantu benshi cyane bageze ku 45,000 bicaye neza batabangamiwe. Iyi stade kandi irimo insakazamashusho ebyiri nini, za zindi za rutura, nubwo hari n'izindi zizagenda zishyirwa mu myanya y'icyubahiro ndetse n'aho abanyamakuru bicara kugira ngo babashe gukurikirana neza umukino. Ikindi kandi kidasanzwe muri iyi stade ni uko ubwatsi bwayo ari bwiza cyane, butandukanye n'ubw'izindi stade nyinshi, aho igice kinini cyayo ari tapis synthétique. Ikindi kandi wamenya kuri iyi stade ni uko iyi stade izajya yaka nka convention center. Ucyumve neza, iyi stade izajya yaka nka convention center, ariko by'umwihariko izajya yaka mu mabara y'ikipe yatsinze. Ni ukuvuga ngo niba hari gukina amakipe ya APR na FC ndetse na Rayon Sport. Niba APR FC ari itsinze, stade izajya yaka mu mabara tuzi twese ya APR FC Gitinyiro, amabara y'umukara n'umweru. Naho Gikundiro niramuka itsinze, iyi stade izajya yaka mu mabara ya Gikundiro twese tuzi, y'ubururu n'umweru. Iyi stade kandi ifite interineti yihuta cyane, yihuta ku muvuduko wo hejuru, aho uzajya uyikoresha bitewe n'ahantu wicaye. Urumva niba wicaye muri regular, ntabwo uzajya ubona interineti ihwanye n'umuntu wicaye muri VIP. Ikindi kandi, iyi stade yibitseho kamera zicunga umutekano kugira ngo hirindwe akavuyo gashobora kuba kabera muri stade, kugira ngo niba hari akavuyo kabaye, kamera zibe zabibonye kare. Ikindi kandi wamenya ni uko iyi stade ihenze cyane, ku buryo abantu benshi batajya biyumvisha uburyo ki iyi stade yaba ihenze kurusha BK Arena. Kugira ngo ubyumve neza, BK Arena yatwaye miliyoni 104 kugira ngo yuzure, mu gihe Stade Amahoro yo ari miliyoni zigeze, ubwo turi kubara mu madolari, mu gihe Stade Amahoro yo ari miliyoni 165 z'amadolari y'Amerika. Urumva yuko iyi Stade Amahoro irarusha agaciro kageze muri miliyoni 61 zose z'amadolari y'Amerika BK Arena. Ikindi cyakunzwe n'Abanyarwanda bose ni uko iyi stade irimo icyumba cya VAR, video assistant referee, tumenyereho cyane cyane ku mugabane w'i Burayi. Kanda subscribe niba utarayikanda, kugira ngo tuzajye tubana no mu biganiro byacu bitaha bigezweho kandi byiza. Ukande ku nzogera kugira ngo videwo zacu zose uzajye uzibona. Uramutse wakunze iyi videwo yacu, wayiha like kugira ngo bitugaragarize ko mudushyigikiye. Dore muri comment kugira ngo mutugezeho ibyifuzo, ibitekerezo ndetse n'inyunganizi. Dukunda kubumva kugira ngo tumenye icyo twakosora mu biganiro byacu bitaha. Mu biganiro byacu bitaha tuzagaruka ku bikorwa bigezweho cyangwa se ku makuru agezweho cyane ku bijyanye n'uyu mukino ndetse n'iyi stade. Ciao ciao, Imana ibarinde, turabakunda cyane.